Karibu. Ni kukitendezi cha mahoro. Ni Janet Mama Noera. Ngiye kongera kubana nawe. Tubaye karibu n'ikase. Hano kukitendezi cha mahoro twavuze ko objective kitendezi cya mahoro ni twakora iki kugira ngo twiteze imbere twebwe abadamu, twakora iki kugira ngo dutandukane na divorce zero muri iki gihe, twakora iki kugira ngo dutandukane n'ubusambanyi buriho muri iki gihe, twakora iki kugira ngo tuyitandukanye n'ubuhanuzi bw'ibinyoma, twitandukanye n'ibi byose turi kubona byacanze isi ya none. Twakora iki twebwe nk'abategarugori n'abari? Icyo twakora niko twahaguruka tugakora, tukakura amaboko mu mifuka, tugahaguruka twese tukagira guterata tugakora. Kuko guhora ushyize amaboko mu mufuka buri munsi utegereje ko baza bakaguhahira, utegereje ko uza bakaguhereza, ibyo ni ibintu bikuvuna cyane kandi bitanakunejeje. Ariko mu gihe cyose uzaguruka ugakora, bizaguteza imbere, bizakurinda, bizakurinda kwishora mu byaha. Ibyo byose turi kubona, igitsina gore n'abantu muza kubivuga, turi abantu bakeneye ibintu byinshi mu buzima. Dukeneye gusa neza, ayo mavuta meza, dukeneye kwambara neza, dukeneye utuntu twinshi. Rero utu tuntu twose dukeneye mu by'ukuri, ibihe byarakomeye, isi yarahindutse, ntabwo abagabo bakibasha kugira gute kubereza abagore babo nk'uko bikwiye. Ni bake cyane basigaye babasha kwita ku ngo zabo nk'uko bikwiye. Rero kugira ngo twitandukanye n'ibi byose, ano ku kidendezi cy'amahoro twigisha kudoda. Nabwiye ati nzabigisha kudoda umwari, umudamu wese, cyane cyane abari n'abategarugori rwose pe, n'abagabo n'ibibujijwe, n'abasore n'ibibujijwe, ariko cyane cyane igitsina gore nicyo numva nibandaho cyane ko twaguruka tugakora. Muze dufatikanye, muze twaguruka tugakora cooperative, twaguruka tugakora association y'abamama, ariko tugakora, tugahaguruka twese tugakora. Ibi byose bizaturinda guhura n'ibi ngibi turi kubona. Uzarebe kenshi twebwe igitsina gore nitwe dura cyane n'abahanuzi b'ibinyoma, kuko ni natwe cyane dufite ibibazo byinshi cyane mu rugo. Uzasanga kenshi umugore yikoreye ibibazo byose byo mu rugo, umugabo aragenda agashakisha, umugore asigara asenga abwira ati Imana ugire neza umugabo wanjye, ugire neza umugabo wanjye. Ibi byose kandi nawe akazi ukeneye ko nawe agira icyo gukora. Kandi mu by'ukuri ubuzima bwarahindutse, ibintu byarahindutse, na mwese murabibona. Ariko niduhaguruka tugakora, tugafatikanya, umugabo akazana bike yabonye, umugore akazana bike yabonye, ubuzima buzakomeza, ntabwo tuzahura n'ibi bizazane byose biriho. Rero ku bw'ibyo mvuze ati ndatangira kujyanye inyigisha kudoda ku icano yacu ya YouTube ikidendezi cy'amahoro. Mukore rero subscribe, mukore share, ahantu hose musharinga, ahantu hose muyereze abandi bose ku isi yose, waba uri muri Amerika, waba uri Herbert, waba uri wose mu rugo rwawe. Ushobora kwiga kudoda, ushobora kuva ku kazi ukaba wagera mu rugo ukiga kudoda. Njya mbona benshi abanyaburayi bavuga ati gwe kudoda iwacu birahenze cyane, ariko ni ibintu wabikunze wajya ubifatira umwanya. Nubwo wabifata iminota 30 ukavuga ati uyu munsi reka ndebe ukuntu basi bakase mu ijosi gusa, ubifate ujye ubishushanya, wandike no mu ikaye yawe, ufate urupapuro wongere ukate, urebe ko ibyo byose ubibashije kandi bizaza, uzanabishobora cyane. Ni ibintu byoroshye. Rero ni karibu n'ikaze. Uyu munsi tugiye kudoda ikanzu, twari twadoze iribaya, noneho tugiye kudoda ikanzu. Twadoze iribaya ridafite urutugu, ridakatanye urutugu. Noneho munsi tugiye kudoda ikanzu ikatanye n'urutugu, ikanzu twita bushati. Ikanzu twita bushati rero ni nkingi nambaye. Iyi ngiyi mu by'ukuri ni ikanzu, ni ikanzu ariko ni ushati. A partir y'iyi kanzu yanjye ubona, ushobora kudoda ishati y'abagabo, ushobora kudoda ishati zingizi za manto. Ibyo byose tuzabigeraho, tuzabyiga. Izi ngizi zose tureba ahangaha, aya yose aba ari amamoderi umuntu yagiye ashyiraho, iravanze. Nawe wabidoda rwose, ni ibintu byoroshye iyo wabyishyizemo, iyo wabikunze. Rero umunsi wa none tugiye kudoda ikanzu.
You have good counsel. Rambure, neza wawe, neza, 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 neza. Rambure neza, irabari kanzu, idose rushati, ariko irimo icyo bita 4BA. 4BA ni ukuvuga ni BA idataratse cyane, idataratse cyane. Nzabereka nuko tudoda BA yandi rwandu rutaratse cyane, rukaba runini cyane, nabyo tuzabyiga byose, tuzagenda tuzabigeraho. Imamutse fo biye ni ukwibanda kubanza kuzinga umwenda wawe ukawuzinga neza. Iyi kanzu yacu iraba ifite imashini menizi, imashini ndende, izi mashini zifatiye ahangaha ikamanuka ikagera hasi, ikamanuka ikagera hasi. Izi mashini agezweho muri iki gihe. Tubaye rero karibu n'ikaze abadamu banini, muze tubadodere, cyane cyane abadamu banini, kuko usanga kenshi abadamu banini abantu benshi ntabwo bazi kubadodera, ugasanga abadodera ibintu biri aho ngaho gusa, ntibashatse kubahereza amamoderi bakamwumvisha ko iriya moderi idashobora kumubera. Nta moderi n'iyi n'imwe itakubera, uko waba ungana kose nta moderi n'iyi n'imwe idashobora kukubera. Icyo igisabwa gusa nuko tukudodera kuri mezire yawe, uko ungana bakakudodera uko ungana, umwenda wose urakubera cyane tena na cyane. Yaba iriya myenda muri abamaneke baba bambaye abamise ari abamodo, nawe byakubera kuri mezire yawe. Rero ni muze mutugane ikidendezi cy'amahoro. Dufite atelier de couture hano Sengeye mu Gikondo, niho tudodera kandi twigisha no kudoda ku mafaranga make rwose, ku buryo buri wese ashobora kuza akiga kudoda kandi bikamugirira akamaro cyane. Sawa, murakoze, reka dutangire. Hano turandurera hano hasi dushyiremo akantu k'akakube kamuviringo, kuko ikanzu yacu ntabwo kiraba gitambitse, harimo akantu k'akamuviringo. Noneho uburebure bw'umuntu wanjye afite ijana na mirongo ine, ndahita kumuhereza niriya, ndahita kumuhereza na nshyira fare de couture yo kuza kudoda. Yego, ndahita kumuhereza ijana na mirongo ine na gatanu. Ni ibintu byoroshye iyo uwabikunze, nicyo cya mbere gisabwa, ni ukubanza ukabikunda. Noneho turatambika icumi, tumanuke cumi na gatandatu. Dukore ijosi, ijosi ryacu dukoramo kurbe, tujye ko dutambika urutugu rwacu. Umuntu wacu afite mirongo itanu y'urutugu, afite mirongo itanu ya karire. Reka tumuhereze, wagabanya kabiri, ni makumyabiri na gatanu, ukongeraho rimwe ya vare de couture, ukahita kumanuka ushaka mu kwaha kwiwe, ukamanuka cumi n'icyenda. Yaba ari umuntu ufite akaboko kanini, ukamanuka makumyabiri. Nibamanutse makumyabiri uhita gukoramo nawo kurbe, ugakoramo kurbe ushaka akaboko ahantu ari buze gusesekera akaboko. Noneho hano ku rutugu umuntu naga aba arambuye aba ari tudwa, nibura umanuka hano kabiri ku rutugu rwawe, ukamanukaho kabiri, wamara kumanukaho kabiri ukakora umurongo uri oblique, umurongo uberamye. Wamara kumanuka hariya umurongo uberamye, ukanzu yacu hano hejuru habonye. Noneho reka dushake hano mu gatuza ke, ko mu gatuza araba amanutse, mu kwa nyingi imanutse isa nk'ifashemo gatoya igere hasi
imenemo afite 32 twongera valeze kutire ya gatanu tutaba tumanuka mu ikanzu yacu kugera hasi. Iyi niyo kanzu yacu. Ahangaha ikanzu ikaba irarangiye. Mana badasize sizo kure, reka mwihangane nyifate kugira ngo tubashe gukata. Sizo warangiza ugakata. Nabwiye ngo igihe cyose uzajya ukata umwenda wawe jya ugerageza kuwukata ujye ukatira inyuma y'ingwa, ntugakatire mu ngwa neza neza, kuko ushobora gukatira mu ngwa neza neza ugasanga wariye ku bipimo byawe. Iyo uri gukata umwenda wirinda kuwuterura. Kanzu ni ndende cyane, ndende yego. Noneho dukate hahandi hasi nabwiye ko ari kurwe. Turangije gukata ikanzu yacu, ngiyi kanzu uko irabimeze nuku nguku. Ikanzu yacu iraba imanuye nuku. Iyi niyo kanzu yacu nuku nguku imeze. Murabona ko irabitaratse ariko ntabwo ari igikanzu gitaratse cyane, imanutse muri fobiye, imanutse muri fobiye. Nababwiye ko turi bushyiremo etirete igice, turafata turatandukanye bino bice, igice kimwe nicyo turongera duhuze tugitandukanye. Turagitandukanya kuko harajyamo imashini, harajyamo etirete n'imbere. Ibisate bibiri uku nguku imbere n'inyuma. Hano ya mashini yacu iraza kuza kujyamo ahangaha, ya mashini yacu iraza kuza kujyamo ahangaha, nirajyamo hano hagati nuku nguku. Ikanzu yacu iraba imeze yego. Ahangaha tumaze kubona igice cy'imbere n'icy'inyuma, igisigaye ni ugukata noneho amaboko. Murabona ko umuntu wacu asigaranye igitenge kinini kubera ko ntabwo twagaspi. Mu by'ukuri utagaspi umwenda w'umukiriya wawe, umwenda rwose umukiriya wawe abona umwenda we munini usaguka akaba yaduzamo ikindi kintu. Ahangaha ushobora kudodamo ikanzu ivanze n'ijinsi, ushobora kuvanga na baze, ushobora kudodamo moderi nyinshi cyane. Ni mutugane rwose, ni karibu mutugane, tuzabadodera amamoderi menshi meza kandi nzi neza ko
muzajya mwishima muzane abana banyu tubigishe namwe mubikeneye muze nitwige muze tubane turi kumwe imana iduhane umugisha turangije igice cya mbere cyo gukata turaje tudode noneho turaza kubereka aho turaza kuba tugejeje tudoda tubereke aho ikanzu yacu igeze namwe bashishikarije kubyigana no kubikora ni mubikore nzi neza ko bino bintu bizadufasha kandi bizatubyarira umumaro ukomeye cyane abadamu abakobwa ndabibashishikarije ndabibakundishije namwe abasore ndabibakundishije urubyiruko rwa none ndarubashishikarije nimuhaguruke nidushakishe imirimo yabo akazi kabaye gakeya muri iki gihe akazi kabaye gake cyane n'ibibazo abantu barimo bya coronavirus murabona akazi kabaye gakeya ariko nugerageza kwiga umwuga wawe uzagufasha kubaho neza nta kibazo uzagira kandi nakomeje kwibabwira aka kazi kacu nagarakazi gasaba igishoro kinini cyane mu by'ukuri nagarakazi gasaba igishoro igishoro cya mbere ni mu mutwe icya kabiri nuko wowe ubwawe ubikunda wamara kubikunda ni ibintu biri very cheap cyane rwose birahendutse cyane kuko reba nk'imetero ndimo ndapimisha mu by'ukuri kugura amafaranga ibiceri magana abiri iyi si zo ndimo ndakatisha iyi ngiyi ari ziyendutse iyi yanjye ni 10,000 ariko ari zigura 5 ari zigura 3 biterwa n'ubushobozi bw'umuntu ari zigura 30,000 ariko ntabwo bisaba ibintu bikabije cyane imashini ushobora kuguriza okazio zirahari ariko ufite amafaranga ukagura imashini nshyashya kuri uyu munsi wa none igeza ku 120,000 urumva ko mu 150,000 byawe ushobora gutangira uyu murimo wo kudoda ejo ukaguka ukagura imashini ya kabiri ejo ukagura ya gatatu ejo ukagira ateliye nini cyane bitewe n'uko nawe ubwawe wabikunze ibindi imana iduhane umugisha turashishikariza abantu bose bafite akazi mwibande guteza imbere abadamu bagenzi banyu aho bari hose abo mu byaro mubateza imbere abari mu mujyi mubateza imbere ahantu hose mubateza imbere kuko ibi ngibi ni umurimo uzadufasha kwirinda kujya mu biyobyabwenge kwirinda kujya mu baruzi b'ibinyoma kwirinda kujya mu bintu byose bidutwara umwanya kandi bitari ngombwa murakoze rero mureke dutangire tudode noneho mu kudoda turebe ko namwe mubikurikize kugeza aho turi bushoborere.